ako njyewe nkubwiye umubabaro mfite nabuze umugabo mbura famiye ye ikumva icyo kintu ndabyibuka nagiye ngiye kubabwira ikibazo dufitanye ngezeyo mama we mbimubwiye yarampagurukiye aranyicarira koko arambwiye ati n'ubundi niho wamuroze ariko nibuka ijambo yigeze kumbwira ngo we nzakubabaza paka wiyahuye arambwira ati nubwo wamwica ntuzamuhamba ari amagambo nge ntakwibagirwa ndambwira nti nkumbuye kurya nkumbuye kuryama kumva ukumbuye kurya no kuryama arambwira ati basi nimumbabarire ukarabe ukarabye n'abana twese tukagenda tukajya kuryayo ariko byibura ndanakubwira nagira amashamana ikaze mu biganiro byacu byo kuri Host TV show nkuko bisanzwe turi mu busitani bwa Saint Paul ni ahantu heza cyane hari ubusitani bwiza cyane kandi bwisanzuye ushobora gukoreramo ibirori bitandukanye hanyuma kandi hari amasare ushobora guteguriramo inama zitandukanye hari ibyo kurya byiza hari restaurant nziza ewa ni ahantu heza cyane ndakubwira yuko uramutse uhageze uzishima kandi uzishima cyane hari n'ibyumba byo kuraramo uramutse wifuza kuhindura aho waretse usanzwe urara ushobora kuza hari ibyumba byiza cyane kandi n'ahantu horoshye kuhagera kuko ni hano mu mujyi rwagati ibihe byiza cyane kuri mwese mudukurikira mwese mukurikira Host TV show n'ibiganiro byacu bitandukanye bya buri munsi mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi nitwa Hose Nishimwe ndi kumwe n'umutumirwa wacu tujye kuganira reka tumuhe ikaze murakoze cyane amakuru meza uri mwiza merci wabizi oya oya ntabwo ujya wira muri miruwacu ntabwo nabimenya ako ndagushimiye cyane ndakuremeye urandemeye pe sinkuremeye ariko nawe uri mwiza urakoze nanjye kumbira turaremanye mbese nukuri hari abantu baba bakeneye abantu babwira amagambo neza cyane kandi baba nyine bababwira ibyiza bibariho uzi ko hari igihe umuntu agira imyaka nka 40 nta muntu uramubwira yuko ari mwiza kandi ari mwiza koko abafite ikibazo ni agahinda rero ni agahinda nawe batarabibwira turabikubwiye nawe uri mwiza cyane uri mwiza uremye mu ishusho y'Imana mwese rero nizere ko umeze neza ngo uhaye ikaze kuri Host TV show ndagushimiye cyane yego watangira bibwira abantu badukurikiye muri aka kanya murakoze cyane kunyakira Imana ibahe umugisha nitwa Imana Savera ndi umugore njyaye gatatu se si ibyo ra ibindi turagenda tubimenya buhoro buhoro ubwo nze gukoresha irihe zina wakwita mama nde mama Krise mama Krise Krise pana Krise mama Krise mama Krise Okay. Rarjiko kase. Niza dena mama Chris. Mama Chris. Mama Chris ngo hayi kaze rero. Nukuri rakoze cyane. Hanyuma rero ndifuza ko tuganira kuti twinjira no mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi. Ndifuza ko tugiye kuganira nkuko twari twabivuganye tuyugana ku buzima bwawe n'ubundi. Ariko ndumva twatangirira hasi. Yego. Mama Chris yavukiye hehe yavukiye umuryango w'abana bangahe si umunsi baracyariho nimba kubivugaho nta kibazo kubivuga nta kintu bitwaye njyewe navukiye ahantu bita ijari ijari niho navukiye mfite ababyeyi mfite papa na mama twavutse turi abana icumi udusigaye turi batandatu abandi rero wenda hari ukuntu ababyeyi bagiye babura abana babo ngo muri jenoside ngo hehe ariko twebwe mama yapfushaga abana ari impinja cyane bagapfa nyine bakiri impinja amezi atanu amezi icumi mbese mu mezi nta mwana wagiraga umwaka ubwo rero twasigaye turi batandatu kubw'amahirwe imana yaraturinze natwe muri jenoside nta muntu jenoside yigeze itwara ni ikintu mara nshima Imana kuko njyewe navutse muri jenoside ariko njye nshima Imana yarinze mama nanjye ikandinda ntwite byari bikomeye cyane ariko nyine njye nyishimira Imana yarahabaye
manishimwe yego ubwo rero urumva nitwebwe twasigaye gutyo ngo muri genocide nyine arukono bari ibitero byari bigiye kwica mama noneho ubwo mama arihisha mu masaka amaze kwihisha ubwo nyogokuru niwe wahise acaho niwe wamubereye igitambo niwe bahise babona niwe bahise bica mama nyine arokoka gutyo urumva we ahantu mama yanyuze nyogokuru yari amuriye inyuma ubwo mama nyine yihishe ntibamubona nyogokuru aciyeho nyine niwe babonye baniwe bishe ubwo nyine yamubereye igitambo hanyuma rero mama Krise yaje kuza gukura ati urumva avutse muri 1994 navutse muri 1994 naje gukura ubwo nabo ngabo tuvindimwe na papa na mama ni wacu ari mu cyaro ari abahinzi cyakora papa yakoraga igiye muri elektrogaze igiye bitaga muri elektrogaze bitarahenduka ndiga niga primaire ndayirangiza niga secondaire ngera mu wa gatatu niho nagarukiye mu wa gatatu nago nabashije gukomeza ariko nabwo nyine byarukwiga mu buzima bugoye butoroheje ariko ngiye ngo nibyo byari igihe cyabyo kuko hari igihe wasangaga nko kwiga bigoranye kubona inkweto kwiga nta nkweto ibirenge sinago babyoroshye ariko narize naho ngaho nagarukiye niko Imana yabishatse mu gatatu secondaire byari kubera ikibazo cy'ubushobozi ntabwo byari kubera ikibazo cy'ubushobozi nageze mu wa gatatu nuko ngeze mu wa gatatu rero ubwo bantera inda banteye inda birangira uko amashuri birarangira urumva iyo icyo ni ikintu umuntu yinjiramo kikamukomeretsa ndetse bikaba na ngombwa ko niwanyu bakwanga ndabyibuka cyane kuko papa icyo gihe yarababaye arandakara papa ni umuntu ugira amahane cyane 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 ariko byagezeho n'igihe kirana ajyamva no mu rugo ndatoroka ndigendera njya ahantu ku mugabo wanteyenda nyine ankodeshereza inzu ukwezi kumwe none hari n'undi mukobwa nawe twabanaga nyine tubanamo ariko ubuzima buranga ufite inda yari nkuru nyine yaranzengereje papa pe yaranzengereje cyane tukaryama amaho ngaho inzara ikatwica bikomeye kumva no gusohoka wumvisha abantu batetse kumva ni ikibazo kera kabaye nenda kubyara mbura iminsi mike ya mama arambwira ati ntago wabyara uri wenyine uko byasa kose hano ni iwanyu uko byasa kose ndi mama wawe nzakora buri kimwe cyose nzakwitaho niyo mpamvu mama mukunda njya mushimira cyane yambaye hafi narabyaye nyine anyitaho umwana wanjye papa yamubonye papa ngiye ngamubonye ari ukwenda ari nk'umuntu amusohoye agiye nko hanze ariko ntabwo yagize ubushake bwo kuza ngo amurebe ndumva nawe yari yakomeretse nawe yari afite igikomere nyine cyo kubona naravuye mu ishuri cyo kubona narabyaye nkiri umwana nuko bigeze iki gihe cyo ndabyibuka icyo gihe hari umuntu wari urwaye nonse umwana hari umuntu arwaye kwa muganga mama ateka amazi yo kugira ngo nyine yoge arambwira ati yamushyire ubangoke icyo kintu nicyo kintu cyambabaje umunsi bwo kuva navuka cyabanje kumbabaza nakwitwa njye noneho nkiri uwo muntu amazi ndabyibuka ngo papa ngo nimba ari umuntu amubwiye ngo mbonanye n'umuhungu naratashye nsanga amata yazimije yanyiteguye mbura naho nca nyura munsi y'urugo ndakata mpinguka mu gikari ubwo mama yaramubwira ati hute banguka bimeze nabi papa nsanga ari hano ku muryango wanjye nagiye kumva numva nk'ubisi umugeni barara nk'epfiriye ngo bamubwire ngo nyine ngo ndi kumwe n'umuhungu baravuze ati yarabyaye ubwo arashaka kongera kubyara byabaye ikibazo kuko naranavunitse njyana mu bitaro ariko hari ibintu nyine ubundi bitubaho kugira ngo Imana wenda itwigishe cyangwa wenda ingero zose zinyuremo ahantu hose uhaje byakomeje gutyo nyine umwana yarakuze yarakoze byahise bigukurikiramo nyine kutongera gusubira mu ishuri ntabwo nigeze nsubirayo kereka hari umushinga nigeze mbona nyuma umwana amusigira mama njya kwiga nyine ibintu bijyanye no guteka ndabyiga nabyize umwaka ubwo n'ubundi uwo mwaka wararangiye nibwo nahise nshaka umwaka umurangiye ndangije kwiga nibwo nahise nshaka ubwo ufite imyaka ingahe
19 washatse utunyaka 19 washakanye naho ndi mwabyaranye cyangwa nubundi niwe twabyaranye eh uwo mwabyaranye niwe nubundi washatse wow byagenze gute nyene ni nk'Imana ni nari ko nende Imana bijya ngo ikubuze nk'agasuzugwe ndakabantu cyangwa iki ubwo twashakanye nyene nyuma ndamwinginga ndamubwira ati bimeze nabi arambwira ati okay nimbona nta kundi wabigenza ngo natubane turabana nyine tubana muri ubwo buryo nukuvuga namwe mwabanye kwa ko nta kundi mwabigenza kwera yuko abonaga mu rugo ari ibi nari ibibazo no kuhaba ni ibibazo nyine ndavuga ati nta kundi yego ya ubwo nyine nkomeza ntangira ubuzima bwo kwitwa umugore w'umugabo ubwo buzima sasa nibwo tujye kwinjira cyane ubwo buzima rero witeka we wabyariye mu rugo wawe ubwo rwabyo afite imyaka ingahe mbese kuko nuva rukiri mutwaye kurumva 18 gutyo yego 18 kuko nashatse umwana twabanye umwana afite umwaka umwe afite umwaka umwe ubwo afite imyaka 18 chafa ni 19 gutyo kuko na niyongeye ndibaza nyine umwana w'imyaka 19 18 kubyara ubwabyo ntago byoroshye kuko ukiri umwana nawe ukeneye kurerwa ukeneye ko babyeyi bagushyiraho igitsure bakuhereza rimwe na baguherekeza mu buzima bwawe bw'ubwana hanyuma none wese ufata rero sasa nawe none n'inshingano zo kuba umubyeyi ntago byari byoroshye iyo kuba umugore ntago byari byoroshye kubera ko nubwo twari twarabyaranye ariko hari uburyo abantu bari bamuzi uwo mugabo kambye turamugabo ntimuzabana ntimuzashobokana uriya mugabo ni umusinzi uriya mugabo ntimva mbese ako nyine ndavuga ati reka mbyirengagize byashoka kwenda ejo n'ejo bundi yahinduka cyane ko ngiye ntanabibonaga ntabwo nabibonaga ariko hari abantu baba bazi umuntu ariko utamuzi buryo uko bikwiriye ndabyirengagiza ndabyirengagiza ariko nkumva n'amagambo nkumva n'abashaka kuduteranya nkumva nyine ni ibintu bidashoboka barambwira ati ukunda umuntu ariko ntago umuzi nyine ndabyirengagiza cyane sinanabitendaho turabana cyane ko bacu bumvaga ko hari undi muntu washaka kunkingira nyine kuvuga ngo nguriya ngo mureke ngo twereka dushakire umuntu muzima ufateka ndabwira ne oya nshaka gukurikira umuntu wenda ngo afite ibintu nkazabura amahoro cyangwa iki ahubwo reka mbane n'uwo mutima wanjye wishimira tubana muri ubwo buryo nyine naragiye iwacu batanabizi kuko ntibari kunyemerera ntabwo baba bamushakaga kubera ko hari imico bari bamuziho birangira nyine tubanye ariko nyuma mu rugo baza kumukunda bamwiyumvamo cyane nyine bumva ko ari umukwe wabo cyane ko hari ukuntu ateye kagaragaza abantu nyine ko yitonda cyane atuje ari umwana mwiza na mbese ubundi hagize niko sariba kenshi umuntu atamuzi yavuga ati ni wowe avuga ati ni wowe wimubeshyera nta muntu n'umwe ugipfa kubyemera nkomeza nyine ubwo buzima ubwo buzima ngezeho sasa nibwo ngira ngo tuze kuza kwinjiramo bwo mu rugo bw'umwana w'imyaka 19 ufite umwana agomba kwitaho ushatse umugabo agomba kwitaho n'ubuzima bumeze gute ubwo buzima bwari urwo rugendo turwinjiranemo uyu munsi kwanza umaze imyaka ingahe mu rugo 8 okay urwo rugendo rw'imyaka 8 ingana gutyo yose n'urugendo rumeze rute urwo rugendo rw'imyaka 8 shano kwe nago rworoshye ruba rukomeye cyane wenda niyo umuntu abivuga gutya ntabwo aba ari ibintu umuntu aba akwiye no kwirata ntabwo aba ari n'ibinerego umuntu aba akwiye no kuvuga kubera ko hari ukuntu Imana ikurema ikakurema uwo uri we nyine n'uwo uri we ikakurema uko uzabaho ikakuremera n'ibyo uzacamo ikakuremera buri kimwe cyose kugeza ku iherezo ry'ubugingo bwawe rero niyo mpamvu njyewe nk'ibintu naciyemo kugeza amagingo aya ntabwo njye mbyicuza hagiye mvuga ati hari igihe ibi ngibi wenda biba biri kuncaho cyangwa ndi kubona ibyo wenda nibyo bizatuma ntabarwa kandi birashoboka ko wenda ibi bintu ndi kunyuramo ni ryo herezo ryanjye nyine ni ukugira ngo niri shuri ndyige ariko mu rugendo rw'umugabo twarabanye ntabwo yigeze anyicisha inzara yarampahiye ndarya numva uko kurya bimera pe tukibana numva uko kurya bimera
abana urumva ngo yari mutoya giye kiragera nyine tubyara undi mwana w'umuhungu umwana w'umuhungu nyimubyara umwana w'umuhungu nibwo natangiye kubona none wa kabiri nibwo natangiye kubona ubuzima bwo kwitwa umugore no kubyara eh ntangira ubuzima bwo kubona umugabo guhaha ari ikibazo kandi arakora abona amafaranga toko guhaha bikaba ikintu kitwa ikibazo si ibintu birashoboka noneho we ukabona aba aragiye aranyweye ariko yo kunywera inzoga akaboneka buri abagore twa dufite ibigeragezo bitandukanye ako ari ibigeragezo bijya bitugora tugacika n'intege ndetse ukumva hari nibyo wavamo ukumva wanabireka ya ibyo bintu bitangira kumbabaza akagenda ikintu cyatangiye kumbabaza cyane nkumva ko iki kintu kitangiye kumbabaza buri iyo hamagaye umugabo ntakwitabe akagukupa telefone mukanya akayikuraho wanarwara ni hahamuka aho hantu ntangiye kubicamo ibintu numva ntangiye kuba undi muntu utarumeze nk'uko narindiho kumahira bikaba ikibazo ukamuhamagara umubwira ati nta byo kurya bihari tiburetse mukanya ubwo mukanya y'uyu munsi ni ejo bundi mukanya akaba mukanya mukanya biba bikomeye rero ntago biba byoroshye birakomeza nyine mbaho mu rwo buzima icyo gihe nabaga igisenyi niho nabaga igihe kiragera ndavugane rero ariko uba ahantu ariko ukumva nawe ko haba birakunaniye harananira biba ngombwa nyine tuzi Kigali tuje Kigali noneho biba kubaka koko biba ikintu cyitwa kubaka biba kubaka undi hari ukuntu Imana yaturemye nyine cyo kugira buri muntu burya afite impano ye bana aho kubaza uko umeze n'undi buri muntu afite ukuntu ateye nge nabayeho ntazi ikintu cyitwa gusaba nyine wenda ngo nkubwire ati ndaburaye wampaye umuceri nkateka nabyo narinze ahubwo nge nabaga mfite nde naratangaga hatanga nima mfite umuceri nshasi nkurya ngenyine kuko njyewe nta ikintu kitwa inzana kize wa munsi nabaga hahandi mfite inda inza yarangije mfite inda ntaba mu rugo nakumva abantu hanze bakanze nkumva n'umwana ari gusimbuka mu nda ari gusima nkumva agiye kunca mu kanwa icyo gihe nimba namenye inzara uburyo njyana kuko bacu ntabwo nigeze nicwa n'inzara niyo mpamvu narashatse nkabona n'ibyo kurya umuntu pe wumvaga ngo afite inzara uwo muntu aramwumvaga cyane cye kiragera cye ntago navuga ngo narya njyenyine ngo bikunde nta nubwo nanabishobora nkuko kwambara njyenyine ntabishobora ko hari ibintu mu isi ubundi ubona ukabona ni ngombwa ukabona umugore mugenzi wawe yambaye ubusa buri wenda ufite ibitenge bibiri ukumva kumuha kimwe hari ikibazo kiba kirimo mugabanye yoberanyaho yigira mwiza cyane ariko ngiye igihe kiragenda ndakanguka ndakanguka urumva dufitanye umwana wa kabiri ibibazo bitangiye umugabo kuba mu rugo bikaba ikibazo ubwo nimba avuye mu rugo ari mu kazi igihe cyo guhembwa iyo cyageraga naramuhamagara agasimubone akambwira ati wenda mbizi ko ari bunahembwe akambwira ati ndaza ibi n'ibi turabikemura nimba ari ikibazo cy'inzu ngomba kuyishyura nimba ari uguhaha n'uguhaha nimba ari amafaranga y'ishuri n'ay'ishuri kuko igihe cyarageze na minerivare y'umwana ndayibura umwana wanjye amara umwaka atiga yicaye nyine nkumva nanjye mfite isoni ariko nkavuga ati ubu ni ishuri ndimo ntawamenya kandi ari uko minerivare y'umwana burya itabuze ntabwo iba yabuze birangira ubwo byarangiye nyine ubwo buzima bwinjemo mbona ko bitoroshye ubwo nimba ahembwe nkazashiduka aje hashize nk'icyumweru kuri uwo munsi yahembweho ntumubona no kuri telefone ntiwamubona telefone wahamagara shwi ubwo inzu simbe ntiyishyuye kurya simbe ntibonye ibyo kurya ubwo na minerivare simbe ntiyibonye niyo mpamvu nyanshimira Imana igihe cyarageze none menya gusenga icyo ari cyo ndabimenya niho hantu nagiye nkajya mbonera amahoro bikanankomerera cyane ariko kubyakira
kuko nasangaga ari ibintu bigoye kubyakira ikintu burya tujya tubasha kwakira burya iyi inzara yakwishe ikakwica ukageraho utangira no kugurisha umwenda wambaye kugira ngo ubone y'uryo uwo munsi ntago biba byoroshye biba byakomeye ndetse n'igihe yanazaga nkamubwira ati narikopesheje hari ayondanye nayo kwishyura nagira amahirwe ndakayama nkishyura ubwo inzu kuyishyura bikaba byabaye ibibazo amezi abiri amezi atatu nyine tuba muri ubwo buzima ariko njyewe ngerageza kujya mbwira umutima wanjye ngo byakire nkagerageza kubwira umutima wanjye ngo byakire kuko hari igihe uri mu kigeragezo nk'icyo ariko wanabwira n'umuntu ntanakumve ariko ndashima Imana ko hari igihe cyageze ni kuri pe Imana ikajya impa abantu bo kumva hafi bakwitsamura akubwira ngo urakire bakubwira ati narwaye nuko urumva twari dufite abana babiri b'abahungu twaje no kubyara undi w'umukobwa nyuma yaho muri ibyo muri izo ntambara yego kuko uko nateye nanjye mfite wa mutima wo kubona ko ikinumba cyabaye munsi ejo kizarangira akaza akubwira ati mbabarira nakosheje ntibizongera gose mbabarira ne wenda akahita mpanga yishyura nka y'inzu wenda kanahaha ubwo nyine pe nimba ari amezi atatu tugezemo wenda akishyura nka abiri nuko by'abagore nyine nuko duteye ugashidukanye nkahita mbabarira ubundi ngiye ikintu bita imbabazi nzitanga cyane nzitanga vuba kuko buryo ugira imbabazi nawe buzazigirirwa natwe ahantu tuzagera bibe ngombwa ko dusaba imbabazi kandi n'utujya tuzisaba ako nabye wa mwana w'umukobwa wa gatatu noneho ubwo birenga kwa kundi ndabyibuka wa mwana namubyaye nta n'umwenda n'uyu mfite umwana wanjye kubera ibikomeye nagize icyo gihe ubu ngo afite imyaka itatu ariko bijya bimugaruka ndabibona nyimutwite ntago nigeze ndya pe narahangayitse cyane nishwe n'inzara nararwaye ngewe iyo nda nayiviriyeho ndagenda ndarwara kuba kwa muganga nkabura nayo kwivuza mfite mukuru wanjye rero dukunda nyine guhuza cyane akamfasha bikomeye niwe wamfasha njyana kwa muganga ndivuza igihe kirajya kirabyara nabyaye ari umupapa wigeze ku 30 ndabyibuka ndagenda nyine nguramo udukoresho tw'ibanze duke nyine nitubiri hari nyine atari dutatu nari mfite n'ibigoma bibiri nabitse nari nkibifite ngira amahirwe nyine mbona ndabyaye kandi byarabambaze ngize amahirwe ndataha niwe wanyishyuriye ibitaro uwo mupapa wundi niwe wanyishyuriye ibitaro ndataha ndi nawe ari aho ngaho mbese ni ukubirebesha gutyo amaso ndabyuka umunsi wa mbere naratashye mama kubera ko twaratahanye mama yari andiho turatahana hashize nk'icyumweru kuko iryo joro natashye nko ku munsi wa kabiri no ku munsi wa kabiri natashye mu rugo ntiyarara mu rugo hashize icyumweru menya amakuru y'ahantu yagiye n'ahantu yarari kandi koko ni ukuri ntabwo bamubeshyeraga nyine ndababara ntekereza uburyo meze uruhinja iki nawe ntekereza aho ari nta mafaranga yampaye atari kumpahira mama ari uri kureba ngo nariye se bimeze gute ndeba nawe ahantu yarari nabo yahahiye bakanateka mbese byari ibintu bikomeye cyane ubuzima nyine njyewe ndabukomeza ariko abantu bakambwira ati ihangane buriya kiriya ni ikigeragezo cyawe ariko deja kwihangana bikajyaho bikanananira ubwo ni ukurara ndira ni ukwirirwa ndira amashereka ndayabura inzara iranyica nyine ubishoboye wenda akavuga ati ngaho ushaka kurya kama bibiri undi akama bitanu ndati ngashaka kurya ubwo ntabwo yakoraga aba mu rugo ubwo yabaga ari mu kazi nyine ubwo yabaga ari mu kazi nkamaramo inzu amezi abiri atatu bigeze aho nyirinzu ati rero muramo inzu yanjye ndabona kwishyura byaranze ntabwo ibi bintu byashoboka ubwo nabwo nyine ntiyari ahari aho yari ari nyine mu kazi
birangira nyine mu kuri telefone mubuze nanone kugira ngo nimuka aho hantu n'abantu babimfashijemo nanone njya mu yindi nzu ndemo ubu ngubu ari homba sha ndagenda ndahaba we yaraje azi ko tukiba hahandi asanga ni tukiye haba ubwo yaramamagara azo nyine nk'uyoboza marangira homba ariko ni ikigeragezo kiba kitoroshye ariko niyo mpamvu njye mbwira umuntu wese w'umugore cyangwa w'umumama cyangwa w'umukobwa cyangwa ubishoboye ndeye gerageza agasenga kuko gusenga nasanze ari ikintu kicyo kiduha amahoro ni ikintu kiduha amahoro abantu bataguha ni ikintu gitanga amahoro amafaranga ataguha gusenga ni ikintu gitanga amahoro utapfa gukora ahandi hana hariho hose njyewe yaba atari ugusenga mvuga ngo ni ugusenga mba narikoreye n'inguti ya nkiruka ku musozi kuko igihe cyarageze njyewe ndwara ikintu bita umutwe udakira kubera stress kubera ibibazo ahubwo bigenda bikomera ubwo nimba kubona amafaranga egare kuba atakiba mu rugo nimba icyo kintu uvuga yari yabonye amafaranga yahera wapi mu rugo ahita have ahita have ajya hehe ntago nahamenya ariko hari n'igengererwa n'ubuntu nkahamenya ntago wakumva ngo umugabo ngo ari kumwe na maka kabari ngo ari muri yoge ngo ujye gutera y'induru se byashindeka reka kereka ndi umupagani ikintu yenge nabaga ngire ubwara bavuga ati ikintu yanzarwara ni sida nta kindi ntitaye ku nzara ntitaye irindi jambo njye mbwira abantu ntakagira umuntu wifuza kuvuga ngo icyama nkamera nka runaka kuko buryo ushobora kubona umuntu agenda ukifuza kumera nkawe ariko ntabwo uzi ikimurimo nta n'ubwo uzi n'aho abyutse ntuzi n'aho yaraye ntuzi n'uko bimeze njye nagiriwe ubuntu n'Imana njya nyishima igihe abantu bambwira ati si ubwo ubungana ute nkabwira ati njye uko ngana biranyuze ndamubwira ati njye ndamutse nananutse njye nanababara ariko ntabwo baba bazi impamvu mbivuze niyo mpamvu n'abantu bashobora kuzana kino kiganiro bikabatungura wenda hari abantu bakibonye bikanabatunga akaba ati burya wa mugore ni ukuri yateye njye nta muntu wamenya ikibazo mfite n'umuturanyi duturanye ntabwo yamenya ikibazo mfite umugabo niwe muntu ku isi hari wigeze yangerageza numva ko ngerageje pe kuko yigeze no kumbwira ijambo arambwira ngo ngo nzakubabaza paka wiyahuye ngira ngo ni brag ariko nasanze ibintu akora ababizi arakubabaza akakubabaza abizi kandi abishaka nko kugeza amagingo aya kumubwira ati amafaranga ye nzakubwira ati nzayaguha ndaje ndayishyura uyu munsi kwezi kugashira abiri atatu uri kumva ngiye kugeza amagingo aya nta ubwo urumva nimba ngezemo nk'inzu wenda amezi atatu njye n'ahantu nzayakura uzende kuvuga ati mana uzandinde gukorwa n'isoni si icyo nicyo kintu mfite cyo gukora ikintu kigeze kumbabaza urumva we ntago navuga ngo aba mu rugo ntago ahaba yabuze uko agira niyo mpamvu nigeze kumubwira ndamubwira ati waritegereje usanga kubera ko dufite ubukene hano urahahunga ukajya kurya ukaryama ahantu heza ukagira ute niyo mpamvu njye nigeze gukera matera ndyamaho ndayigurisha matera kandi uri umugore ufite umugabo ndayigurisha kugira ngo mbone ibyo kurya kugira ngo mbone nayo nishyunze ariko ntibyanavuyemo kugeza amagingo ya nka matera naryamagaho narayigurishije akabana bari bafite niko ndyamaho kumva noneho abana ubwo urumva nta kintu bafite cyo kuryama n'igihe ufata umukeka ukiyaranja abana bakaryama mfite abana beza imana yampaye njye mbishimira imana mfite abana barabibona ariko barakomera umukuru ajya mbwata ariko sema ubona tutazaba abakire akamba tuzaba abakire n'igihe tubura ibyo kurya ngo ati mumenye ko uyu munsi nta kurya byabuze tegisi tuburaye none ngo turi bupfe ariko uwo mukurikiye akaba ati njye ntabwo naryama ntariye
avuga ni wowe uzangezayo. Yego. Yamambu navuze ngo ntakaje umuntu yifuza komera nkundo kuko kubona umuntu burya ushaka gusanga wowe ubukuri hari ibintu byinshi murusha. Yego. Rero twebwe twihutira gushaka ibintu ariko nitwihutire gushaka ubitanga. Kuko hari abantu benshi bafite ibintu kandi badafite mu mahoro. Buriya tumenye ubwenge twabanza tugashaka Imana. Nicyo kintu cya mbere. Kuko iyo ufite Imana ubona inshuti. Iyo ufite Imana ntukena. Iyo ufite Imana ntiwiganyira. Iyo ufite Imana byose wumva kubifite kuko Imana byose ni nayo ibitanga. Isine njya mvuga ngo mbere yo kujya ngo tugire twitwa abantu nitwitwa abantu ariko tugire tugire n'ubumuntu mu mitima yacu. Bitumara kugira ikintu bito ubumuntu tuzagira n'ubuntu kuko nta muntu ushaka kugira ubuntu atabanje kugira ubumuntu muri we ntabwo agira ubuntu ntabwo bishoboka nta mpamvu yo kugira ngo nifuze komera nkawe cyangwa ngo uvuge ngo wowe ngo kubera ko nanutse ngo ushaka ngo kubyibuha nkanjye ariko ushaka kubyibuha nkanjye udafite amahoro amahoro niyo yinjye kuko nanjye kuba ngana gutyo no kuri byici iperereza pe izina ry'Imana nuko njya mbishimira Imana byinshi ikintu bita iperereza ko nta muntu n'umwe ubu se nabwira umuntu ngo sinari akabyemera ubu se nabwira umuntu ngo ntago afite n'aha ryama akabyemera ntago wabyemera ariko uza utire ku nsuye nubwo namenya neza ibyari byo nubwo wamenya neza ibyari byo ariko bijya bibaho nukuri bijya bibaho niyo mpamvu mvuga ngo mbere yo gushaka amafaranga mbere yo kwifuza ibyo kurya bidutungira umubiri ariko hari umuntu ugiye dutungira ubugingo mbere yo kuba ngo gushaka amafaranga ngo dushaka amafaranga ngo dushaka wenda ngo mvuge ngo nshake inzu nziza hari igihe kizagenda nyibone ikintu tuba turi kunyuramo ni ibintu Imana y'ubwayo yishimira njye bwo njye simbyishimiye nukuri ntabwo mbyishimiye habe na gato nigiye ndyama nkabwira Imana nkayibwira ni waritegeje usanga ari njye ukwiye kubaho gutya waritegeje usanga ari njye ukwiye kubaho nasabye umuceri wo kurya narigeze kuwubona si njye njyenyine ni ukuri buryo uzabwiza Imana ukuri njya ndyama ni ukuri nkayibwiza ukuri yabwiye ati ko ubyiboka ko nigeze mbigira ko ntigeze njya njyenyine kuki uri kunyima ibiryo koko ubukwiriye kubona abana banjye bifuza nirinda zirigisha na sindi bone uri kumva iminsi yashize umwana wanjye baramwirukana ku ishuri Minervale aje ndamubwira ati genda ubwire papa wawe dore noneho wagize amahirwe dore ngo warahari noneho ajya kubimubwira undi asohoka nari kugenda agenda amwirukanka inyuma ngo papa ngo uhagaze nkakubwiye ngo papa ngo uhagara nkubwiye ndamubwira ati oya adashaka kubyumva oya ntabwo yarabizi ariko uko yabonye ko avuye ku ishuri mu gitondo ba yarabitekereje ati bara baramwirukanye bagiye kumbaza amafaranga sha narababaye icyo gihe umwana aragaruka ari kurira arambwira ati papa yanze kunyumva arambwira ati reka nze ngo yerekeze ngende mbwiye mwarimu wawe akore ko banze ukora amateste wenda Imana izayaduha ejo bundi ntabwo ari kera nyuma agaruka nabwo yasinzi umva mbese atazi none agashiki ke karaza akabwira musaza ngo ngwinere papa yaje ngo ngiye sinzongera kumwita papa kubera cya kintu yamukoreye mu gitondo abati ngiye sinzongera kumwita papa nanjye nshaka ngo uvuze ngo uke ahita yisohokera ariko nanjye numva ndababaye buriya ngiye umutungo wa mbere mfite ni abana nicyo kintu mvuga mfite kuri iyi si nta kindi kintu pe niyo mpamvu y'umwana wanjye ababaye sinange mba numva mbabaye kwiga kw'abana banjye biba bivunanye biba binagoranye bituma njya mu madeni nkaguza amafaranga ntazabona uko nishyura kugira ngo ndihe Minervale y'abana banjye nkaguza nkaba mu madeni ntazishyura icyo kintu kirambabaza nkavuga nti Mana basi nuntabara uzantabara ntabaye ntuzansubize mu mubabaro nkavuga nti byibura uzantabara ukorera abana banjye ni kuko kubona abana banjye bababaye ibyo biramvuna cyane kurushaho
ndavuga ni ngiye ubwanje nta kintu mfite nagukorera mama nawe nta nicyo ngiye wenda wabona unkorera nimba kuko ubora kibuza nabuze umunezero nabuze amahoro mu mutima nabuze uburyo impande zose Imana ni nziza igituberaho abantu batare umuntu ashobora kukwanga akaguterana ariko Imana ikwemera rero iyo Imana ikwemera ikunda no gukorwa n'isoni urumva nimba naragurishije matera kugeza amagingo ya kuba naho ndyama nabwo akaba ari ikibazo ntabwo biba byoroshye none se ubwo buyaje arara ubwo urumva yaje sinawe ngo aza mbese yavuze uko abigenza ariko ugenda nyine wenda ufite amafaranga urumva urarenze cyane mbese kumva urarenze ariko hari ahantu ugera ukavuga ati nta handi mfite ho kujya yigeze kundenga mfata umwanzuro wo kujya kubibwira iwabo ako ikambabwira hari abantu bababaye hari abantu bababaye nge ubwanjye hari n'abababaye kundusha cyane hari n'uwo wakumva umubabaro akavuga ati yewe wite amaboko ndayamanitse ako ngewe nkubwiye umubabaro mfite nabuze umugabo mbura famiye ye ikumva icyo kintu bena ngo ugiye umuntu ati pole ihangane turahari ku bwawe nubwo yakubera ikirumba ariko twe turahari ntabwo mfite kuko mama wabwiye yarambwiye ngo ninjye wamuroza umuhongo ndabyibuka nagiye ngiye kubabwira ikibazo dufitanye mvuga ati byibura mbibwire famiye ejo tuzamenya ikibazo bakavuga ngo ninjye ngezeyo mama we mbimubwiye yarampagurukiye aranyicarira koko arambwira ati n'ubundi niho wamuroze arambwira atumva aho waba utabye uzagenda ubutaburure ngo ntago yamera kuriya atariho wamuroze arambwira ati nubwo wamwica ntuzamuhamba ari amagambo nye ntakwibagirwa ntuzamuhamba nubwo wamuhamba ntuzamuhamba wese uzamuhamba igice kimwe ariko ikindi uzakinsigira nararize mana we nararize we ndarira mbura n'ijambo nongera kuvuga ndibaza ndavuga ni iyo mbyaye sinzi guhembwa icyo ari cyo simbyara ngo bampembe ubu mwana mfite ntibanamuzi kugeza amagingo aya ntawe umuzi uwa gatatu agize imyaka itatu nta muntu umuzi ibaza nkavuga ati ubundi ndi iyo mfashe umwanzuro wo kuvuga ngo byibanjye wakigendera mbura naho njya kumva iwacu ntago nabayo sinanasubirayo urumva nubwo tutakihaba ariko mama afite abandi bana rera ba mukuru we wapfuye kandi nabwo baba bahaba ari intambara n'ibibazo kubera umusaza ati yerere ndashaje singikora nyine ukuntu nk'uko nawe gusubira iwanyu n'abana ntabwo byankundira rwose pe n'imana ibyumve kumva ntanabishaka ubwo mama arambwira ati watashye uwo mu ruho wanu uzawuvamo uwo muntu ntazahinduka ugiye gupfa nawe ugiye kwicwa n'agahinda watashye umva bigeze aho banyu bakubwira ati watashye nabo biba byabarenze kandi ubundi nta mubyeyi upfa kubwira umwana we ngo watashye nanjye iyo ngeze aho mfata umwanzuro nkavuga ati rwose pe mbonye n'ubushobozi njye nanigendera akayoberwa n'aho ndi ariko nanjye aho ndi ndavuga se ndahava ubundi bwo ndemava ndajyayo inzu y'abandi ndimo ubwo nabwo ni ku nkeke mwanyishyura mugabo wawe ko arambwira ngo aranyishyura ko atanyishyura mugezemo amezi ane amezi abaye atanu kuki mutanyishyura mwete wambabariye koko ubu urambwira ngo ngiye ati none ko nanjye ndimo ideni ngomba kwishyura kredi y'abandi
cyakora imana igi bampera mu mugisha mana igi bampera mu mugisha nabo urumva baba bakeneye amafaranga yabo ariko pe baranyihanganira baranyihanganya mu buryo bwose bushoboka rero ikintu kijya kimbabaza kikambabaza aya nayo impamvu suko wenda nge navuze ngo ntago nta nubwo mushaka no kuvuga ibintu byanjye kuko ngiye mbivuze ubundi hari byinshi nta nibyo baranavuze nu kuri kw'Imana ntago umuntu yabinkekera ngewe narababaye mbabara muri rwa rwego rwageze fata umwanzo ndavuga tubundi wakwigendera hajya mva mu ngo nkagenda ntazi niyo ngiye nkagenda nkirirwa ngenda byibura kugira ngo bwire nkirirwa ngenda byibana ajyana bari gusenga nkicara nkisengera nkatabyiba numva mu mutima wanjye hari akantu kabohotsemo ubu kugeza amagengo aya nta kintu nkora kuko ngiye impamvu ntakora suko nabuze akazi ngiye kuko n'ubuyede nanabukora gusa aho ntuye ntaho nabusaba ngabumwe baba batuma buja nkawe ugeze ubigerageza ngiye narabigerageje ubuzima buragucanga bukanakurya ukumva no gukora ubuyede baguhe bitatu byibura ko abana bawe barya nta kindi kintu cyatuma mbikora nta ukumva nyine wabikora ariko ahantu ntuye nta muntu nabusaba ngabumwe Baba se va buzi. Sunt un gana na. Sunt eu abușobora. Ha, abom. Ariko ni narabukoz. Ari de hujir cu mungi sugahora no mo no macagani. Era cu gatin gena ce mfite na guangui no huere ca hukora. Nimbom vii shoboi. Na voi aho am banja cu bucori la ire mer. Utuie hubu. Ini gasanz. Ovi gasanz ujia. Ire mer. Sha garambunye abakoze icyumweru garambunye kuko nabwo ntago mbushoboye sha kirengageza ngo nabantu turi kumwe nti babibone umugongo kanje nkajya magoroka meza gutya kugira ngo hatagira n'uwo bibona ko byananiye kugira ngo mvuge ati abana banjye barya nyuma bwarangiye nyine umva mugo kandi ubwo nikintu nta kintu kimwe wakora nga kugirira impu avuga ati nibintu ari gukora nta bishoboye impamvu ngewe nigeze kugwa muri dushe ngira ikibazo cy'umugongo uwo mugongo kugeza isaha ni wujye umbyarira ikintu bita ikibazo kitatuma hari ikintu nkora kivunanye nari nsanga ikintu cyose nkoze mbe nicaye mbe ntuje nta bintu biri bundemerere naraguye muri dushe ndabyibuka uwo munsi naguye muri dushe nararembye ndapfa bimviramo kuva ndapfa ndabyuka ko nabwo uwo munsi yantaye arambwira ngo nta mafaranga mfite ngo reka njye mu rugo njye kuyashakayo ngo njye ku rugo mbabwiye mbarayo bambanera ngo nze hanyuma nkuvuze anandwaye ntafite undwajije ntafite icyo kurya ntafite icyo kunywa ntafite kugira ngo nivuze n'abantu bateranyije njya kwivuza nabwo yagarutse nyuma narakize ako si yagarutse araza akakubwira ngo iki ubundi wike ni gusaba imbabazi araza akakubwira ati mbabarira byagenze ntago yakubwiza ukuri kuko muri we hari ibintu bibiragira kubeshya gusaba imbabazi urumva kubeshya no gusaba imbabazi bijyanye ntago ibintu byajyana gusa kubeshya no gusaba imbabazi ntago byajyana njyewe nyine nagize aho ndabyakenda avuga ati nyine nuko ateye ndabyakenda avuga ati ubwo nyine ibyo ni ugusaba imbabazi mu kanya kongera namaze kwiyakira ko nta mugabo mfite ubwo yigeze kuza ndamubaza namubwira ati ubundi hanze ko harara imbwa hakarara abarozi hakarara abasambanyi hakarara abacuraguzi ubwo buri iki muri ibyo nturara naho urara si impazi uraraye barivumba yaragiye ngo mwisimbwa ndamubwira ni ikibi ni uko umuntu avuga ukuri kukaryana namwe kuri kuraryana ndamubwira nti arambwira ngo ubwo nyine nta kintu maze namwe ni sevre nta kintu mariye namwe nimba utampahera nkaba ndi mu nzu y'inkodeshanyo twarigeze tugira ubushobozi bwo kugura inzu nabwo nkayoberwa ahantu yanyujije nkamubwira ati ukaba utazi uko turya ukaba utazi uko abana mu ishuri ryabo biga
ukabutaza inzu y'abandi mbamo ukabutabasha no kungurira matera ndyamaho ubundi ubwo ngubwo ndakwita umugabo nshingiye kuki ibi bibaza ariko arukuntu nyuma njye nigara nkavuga ni wito mbabarenye bamwise ko atari umugabo ariko nyine ni umugabo nese ko twabyaranye mbigenze ukumva nta kindi kintu ari bukore rero ubuzima iyo bugoye ukabivanga n'ibyese ntago bijya byemera niyo mpamvu ngiye kubivuga n'ukuri pe mbivuze numva nta nabishaka suko kubeshya numva nta nabishaka nta nubwo binamfasheho kuko ni ibintu namaze kwakira njyakira ko ngiye n'ishuri mpagaze mu ngomba kwiga kuko ngiye bwa naramubwiye ndamwe ibi bintu uri kunkorera wabona uri kubikora kugira ngo Imana ibone aho ibere ntabara nta wamenye akugo nare kintu ntangiye kwiyumvisha kubyakira ubundi ntago nabyakiraga ubundi nimba yataraga mu rugo nararaga ndira nkarana ikintu bita ubwoba umutima ukansimbuka urikumva najya n'Imana nkasinzira mu gitondo nkabanje gukiye hejuru ubwo babukanyica bwinshi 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 ariko ndimbwa ngo bwinshi bwinshi harimo mama nagishije inama ambwira ati wowe uzapfa vuba ambwira ati kuko ukuntu umeze ni ukuri ko Imana wazashiduka upfuye ambwira ati biragusaba ibintu kubyakira no kwihangana urikumva ambwira ati utabyakira aba bana ni wowe wenyine bari kureba ni ibintu utabyakira ugakomeza gutyo ejo uzasiga aba bana bonyine ese wuzumva uri kujyayo ngenda mbwira Imana mfasha mu mutima basaba kubyakira mu mutima wo kubyakira umutima wanjye ugenda unyemeza ngo ibi bintu byakire kuko niko bimeze ntabwo bizanahinduka ko ntagahinduka mbega ubwo ibyo ntabitangiye ku mugani mumaze imyaka ingahe mubana imyaka nk'ine nk'itatu nibwo nyine ubundi yeruye nk'itatu pe utangira kubona umuntu sha ntangira kwiga ikintu bita umuntu kandi yari uri kwiga uwo muntu haza n'abandi bantu kabiga abandi bo ku ruhande ubwo nimba bamubonye gutyo ni wahita wemereye gutyo bamwe bati ni indaya waba ugiye gusenga ati ntaba agiye gusenga waba ugiye ni uko nguko bigenda ukagira urugamba wibereho mu nzu iwawe ukagira abana baraye barira wenda inzara irabishe kuko njye na bw'Imana yamwe ni Imana rwose uzajya umbabara njye sinshaka kuzajya mbora abana njye bashonje rero ndi kumwe na mukuru wanjye nibwo namubwiye ndamubwira ati ariko uzi ibintu bibiri ati nkumbuye ibintu ibi bibiri ndamubwiye ati nkumbuye ibintu uko ari bibiri shana warababaraga nda karamwica ararira nyine arihanagura arambwira ati mwana wa none ugeze aho mbabaza pe arambwira ati sinkitekerezaho ahubwo niho nsigaye ntekereza kimbabaje nuko mbitekereza nanjye nta kintu ndi bugukorere ndambwira nti nkumbuye kurya nkumbuye kuryama urumva ibyo bintu kumva ukumbuye kurya no kuryama kumva nibyo ntukumbuye ukaryama kandi wumva ko usinziriye pe ugasinze nyine ukumva nawe uguye neza ukarya nanone ukumva kuriye hari ukuntu rega twibye ngo turarye tutariye muri iki gihe nibwo umuntu ageze amarwa akaguha ikintu cyo guteka uzi ikintu umuntu azaguha ni kawunga ni umuceri n'ibishyimbo nta kindi kintu umuntu yaguha kandi nta nicyo wanabona nta muntu uzaguha ibirayi uzaguha igitebo cye kereka yagiciye mu murima we ubwo ni cyane ifite se wayiteka gute utabonye ibyo birayi ntago byakunda kuko njyewe abantu bampumuriza ubundi cyabambe n'abana banjye sha Imana niyo mpamvu njya ndamburira amaboko nkavuga ati Imana ngo hari icyubahiro kuko wampaye abana byibura kuko nk'umwana wanjye mukuru w'umuhungu niwe ujya umbwira ati rega mama tuzaba bakire urumva yakabaye yiga mu wa kane ariko ubu yiga mu wa kabiri hari umwaka yamaze atiga kubera nabuze minerivare akurikiraho n'uriya mwaka wa korona nyine abana batize wose ubu yiga mu wa kabiri avuga ati twebwe ikintu tuzakora tuziga tuzatsinda saba aba mbere nanjye nkumva ndishimye nkanabura n'abembe yo kubahemba babaye aba mbere ubwo barambwira ati hari igihe wiga mu wa mbere ndambwira ati noneho n'ubu wa mbere mu wa kabiri nzakugurira igare kugira ngo agire kuraje kuko ni ikintu bakunda ikintu bita igare bahora banyishyuza mase ndanyije mu wa kabiri sinabaye uwa mbere buri munsi sibanze kungurira igare ndavuga ati basi ni mumbabare nzaribagurira kandi ubwo nkabibabwira n'umuceri bariye nawusabye cyangwa undi muntu w'inshuti yanjye yawumaye
ko nge nagira aba umugisha hari ntago pe ntago nta tujye dusenga n'Imana duhere inshuti z'umumaro kwagiye tugira n'inshuti zikatudindiza tukagira n'inshuti zikaturyaye tukagira n'inshuti none zitanadukunda zitubeshya noneho by'ukuri ariko agiye Imana iguhe inshuti zikaguhamagawa wariye ufite icyurya nge mfite mukuru wanjye ntago byagera saa sita ataramumagara mbazi mufite ibyo kurya niyo tutabifite nawe ubwo atabifite arambwira ati basi ni mumbabarire ukarabe ukarabye n'abana Imana basi izamunzigamire nzakomeze mbe mufite karabya n'abana basi muze dusangira ibyo twariye saa sita twese tukagenda tukajya kuryayo ariko byibura kiba ariko akecara avuga ngo mwene mama yariye n'abana be ntago ashobora kuvuga ngo ashaka kutabona ibyo aduha ngo duteke dusangire akavuga ati muza dusangire ibyo twariye akambwira ati nta kintu ndi bubone ndi buguhe ariko byibura ihangana Imana izakwishyurira inzu nagira amashamana ikintu kijya kimbabaza ni ukuba mu bukode udafite ibyo kurya ukabura n'iminerevare y'abana bawe njyewe umugisha nagize n'abana pe njye basi Imana njye nyibwira ati njye basi uzandeke ariko abana banjye byibura bajye bambara barye bige nayo ntize bazayige byibura Imana ujye umfasha abone n'iminerevare yabo ntayisabye kuko umugabo kumubwira ngo inzu sa nuko ntago biba bimufasheho Dana kubwira Ari gye nyanga marira yananshizemo ariko banza nye yafite abwoshira akambwira ati mfite akazi nda gukora ejo ndi bamemba nzayishyurira rimwe cyarimo narizeraga ariko singifite kwizera yarangiza ubwo nimba bamuhembye ashaka kumpamagara ati ndatashye ngeza tukanicira tukavuga ati reka tumutegereze nabona atinze nkavuga reka mbe niryamiye nkashiduka saa munani z'ijoro zirageze ubwo nimba mbyutse saa munani nkareba kuri telefone nkasanga ni saa munani ubwoba buranyica nicyo kintu ubundi cyambangamiraga kugira ubwoba ubwoba bukanyica bukanyica nkamuhamagara nkabura umuntu unyitaba telefoni iriho mukanya nkumva ibaye kompoze nkabasa ubu bamwishe bimeze gute ndi guhanga kandi undi hari arishimye ameze neza hari n'igihe nagendaga mu nzira nkasanga n'ahantu haba agisida nkajya kurabwira ngo ndebe ko ari nawe narwaye n'ikintu bite hahamuka ariko ndashima Imana ko isigaye yaramaye umutima wo kwihangana pe ibyo no byarimo bimvuna cyane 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 rero ibi ni ubwa mbere mbivuze ni ukuri kandi pe ubwa mbere mbivuze kandi nabwiye ngo no kubivuga buryo ibintu byose numvaga ntabasha no kubivuga ni ukuri numvaga ntabibasha numvaga ntanabishaka numvaga ntanashaka no kukintu kubivuga icyo kintu njyewe ubu ngubu urumva inzu ndimo urumva ndi mu nzu y'abandi ariko ntago yishyuye kandi no kumbwira ngo ninyivemo sinabwa ati nimubona bikwiriye muzansohore mu njugunye hari kuko njye simfite iyonjya nta n'amafaranga mfite ngo ndi bubishyure kandi umuntu yaragusohora se urajyaye nimba njye nageze aho mvuga ati ngurishije matera kugira ngo abana banjye babashe kubaho hafite aho ndyama nabo bakaba batahafite numva ataba ari ikibazo ubwo nimba kuntu bize iyo myaka yose ni kwa kundi ugenda ubwira umuntu wangurije icumi wangurije angahe wangurije angahe kandi utazanayamwishyura ku cya cyizere twiha tudafite ubu ngubu amadeni ndimo niyo njya numva nishinja ubundi ngiye njya ngira isoni zo kuvuga ngo nakoze ibyaha nka wa muririmbyi nyine ngiye isoni ngira n'iz'ibyaha byanjye nkumva ko ibyaha naba nakoze bidahishije Imana icyubahiro ngo njye ntago njye nita ku muntu
ngo umuntu ngo yavuze ngo yambonye oya njyewe ndebe iyo mu ijuru yandemye ikemera ko ngana gutya ikemera ko mbaho muri ubu buzima ikemera ko izisamba ngihomeka niyo mpanga amaso nanjye niringira mama nawe nijya mama ajya mbwira ati nge nta kintu mfite naguha nawe ubwawe urabizi urabizi uko nashatse urabizi uko nakuze urabizi uburyo nabayeho nkubitwa ngirane ihangane nanjye ntacyo mfite naguha niyo mpamvu kuvuga ngo sinabishakaga ahubwo ni ukugira ngo abantu bamenye yuko hari abantu bababaye kandi abantu bababaye ni ukuri hari abantu babaye banandusha pe nuko nyine umuntu utwa ubunge ndwara umutwe udakira udakira ubusa ubona nageze nanga umutwe wanyishe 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 ntasinzira n'ibibazo byose nkibaza ubwo iyo bwije ndabase manager abana banjye bazarya iki ubwo umwana yataha amayikaye yashize yataha ati amafaranga y'ishuri n'undi ati amafaranga y'ishuri undi azatangira nawe yagakwiye kuba azatangira muri uko kwa cyenda ubwo urumva umwe yiga mu wa kabiri undi arangije muri topu undi azatangira garidiyene muri bebe ubwo urumva uzatangira mu wa mbere ni nko gutangira bundi bushyashya urumva ni nko gutangira bundi bushyashya ntabwo biba byoroshye ariko dufite imana dufite imana nicyo kintu njya niringira dufite imana ijya ibasha kumenya abayo kandi iyo ugize amahirwe imana ikabikuza uba uri umunyamugisha iyo ufite amahirwe imana ikakubwira ati ndi kumwe nawe sinzagukoza isoni nubwo bimeze gutya ni icyizere njyewe mfite icyizere ko imana izangirira neza kuko nanjye pe mbabazwa nubwo umuntu yaza mu rugo nshaka kunsaba nka buri kintu mu birambabaza niyo mpamvu rero dufite imana ifite byose mu kiganza cyayo niyo mpamvu nakubwiye ngo imana niyo ikoze ikoreramo abantu ariko ntabwo abantu bose ariko ari beza nta nubwo abantu bose ariko bafasha nta nubwo abantu bose ariko bafite umutima wo gufasha njye nabwiye ngo hariho abantu benshi bababaye ni ukuri nanjye mfite ikintu mfite nkabona umuntu ubabaye ntabwo namwirengagiza kuko njye ndabizi nzi kubaho mu bukode nzi kutarya nzi inzara uri kumva njyewe umuntu naramwize umuntu umenya ko ari umuntu kandi menya ko uwo muntu afite ingingo nyinshi utabashoye kumenya usibye kuba mbona usibye kubona umeze gutya ntabwo wamenya ikindimo usibye ko nkubwiye ariko ntabwo wamenya ikindimo rero abantu ntibashaka imana kuko bashaka ibintu iyo nama urimo kutugira niyo ni byiza kuko dushaka nyine aho isoko y'ibintu byose aho byose biva ahandi hantu kuko iyo ufite imana ni ukuri uba ufite byose njye njya mvuga ati imana no kuba waremeye nkangana gutya ni ukuri ntarya nshobora kubwirirwa nkanaburara nkarya ari uko umuntu yampaye uri kumva ni ukubera imana ni ukuri ko imana bayatariye n'umwere uba waranyishe ahubwo rwa mugani mbese nibaza ubwo wa mugani wawe nk'uko murabivuga avuga uti umugabo ni nk'aho mufite ariko none ni nk'aho ntanamufite none se ku bwawe mu by'ukuri icyifuzo nyamukuru waba ufite ni ikihe kubera ko ari umuntu ushobora guhita yibaza abavandimwe bari kumwe se ntibari kumwe se mu by'ukuri se ashaka kubona uko abaho mu buzima bwe bwa wenyine ubundi ntabwo tuba turi kumwe ubundi ntabwo umuntu umeze gutya ntabwo mwamuri kumwe se mwamuri kumwe gute kandi aba yagiye atakubwiye ati ngende mvuyemo ndigendeye ndabireka hari nk'igihe yafashe ibintu byarabizinga ati ngende yigendeye ubundi ngo h'amahoro wumva ariko ushaka ndamubwiye nta kibazo ndamubwiye ndi kuko ntabwo nabura byose byibura nanjye mbonye amahoro nawe wenda ukajya kubaho wumva uturije nanjye nakumva ameze neza uri kumva ariko nibuka ijambo yigeze kumwe ngo we nzakubabaza paka wiyahuye ndavuga nti n'ubundi ibi ari kubikora ntaho ari bujye ubwo ari kumbabaza nyine tu ariko ntabwo nakiyahura abazimu bashya ntabwo mva ntabwo icyo kintu njye ngitekereza nk'umuntu yambabaje ariko mbere ko nababaraga nkumva nta n'ikintu maze koko ariko njye nasanze ndi uw'agaciro mu maso y'imana ni ukuri pe ntabwo ndi uw'agaciro ku muntu ariko ndi uw'agaciro mu maso y'imana kuko nimba njyewe ubwanjye ntabasha kuvuga ngo se ngo nsambane ngo nibe ngo nteke imitwe ngo ngire nte ngo kugira ngo mbeho nkavuga n'imana nimba waremeye ko nicwa n'inzara nzemera nyine nicwa n'inzara abana banjye baziga nabi muri ubu buryo nyine nzabyemera ko babyemeye
nimba waremeye kumba unafite naho ndyama nabwo nzabyemera kuzageza igihe uzabona ko ndu wagaciro mu maso yawe warangiza ukomeroka akavuga ati nanjye mwana wanjye kandi nabwiye Imana ngo ati nunkura mu mubabaro uzankuremo nkuyemo ntuzansubize mu mubabaro kundi kuko nge ntago nimba ibona ko nzishima nkongera nkasubira mu mubabaro izaba ibyihoreye kuko ntago mpe narababaye umva umugabo aramutse ahindutse akongera akagusaba imbabazi mukunya mugasaba nge nazimo nubwo yaba mbeshye kuko n'umuntu azinsabye ntago nabyizera ntago nabyizera ntago mbizi ni Imana ibizi nge aka ambwiye ati rwose mbabarira none ndahindutse nambwiye ati rwose pe imbabazi nagoye cyagiye na n'izi saha zirahari gusa nakwirinda kubyumva mu mutima wanjye cyane ngo nanabyishyiremo kuko nasanze icyizere duha abantu ni ukuri niyo nkota bacurisha bakubabaza icyizere h'umuntu niyo nkota acurisha kubabara akubabaza nge nazima ko sinazi mwema ko nabwiye ati natwe igihe kigira tugasaba imbabazi kandi ni ukuri Imana ni gukuraho imbabazi waba wapfuye wumva iki mukunda se ugereranyije kuri ibyo binagukorera sha pe ntago nta rukundo ngifite mu mutima wanjye nukuri ntarwo n'Imana narayibwiye ntago nayibeshye urukundo rwe numva rwarangiye gusa rungaruriye nanjye rwagaruka kuko nimba mukunda naramukunze nkanabimwereka nkamubabarira nkihangana nkicwa n'inzara umuntu akaguhemukira ubirana n'amaso yawe akakubabaza akakwima agaha abandi bye nageze amafaranga yo kugura inzu ariko ntayo nigeze mbona ahubwo yagenda yasangira n'abanda biyo kuzageza igihe azashira arataha urumva niyo mpamvu rero njyewe ni Imana manga amaso niyo mpamvu nabwira abagore ni ukuri njyewe abagore mba nsanga aribo abantu bahura n'ibibazo kenshi ariko disa n'abagabo bababaye nabo barahari ariko abagore kenshi dusanga uburere bw'abana bacu buva ku bagore njyewe niyo mpamvu nabwira umugore arasa nashaka asenge ni ukuri ajya imbere y'Imana ajya ashinganisha ikintu kitwa abana kuko njye mbwira Imana ndamubwira ati ninapfa ninibagirana uzanderera abana abana banjye kuko abana banjye barabizi ukuntu mbabara barababara igihe umugabo yigeze kuza arasanga turi kurya muha ibiryo sabizi aho byavuye njyewe sinarya ahari yaba yampahiye yaba atampahiye ngomba kumuha akabirya yabyemera akabyemenye nabyanga akaba ati simbyenye nkamenya kata ariko sinavuga ngo ntabyo mago ntiyabihashye ndangije ndambwira se wariye muha ibiryo ajya muri telefone nyine ubona ntabyitayeho ntashaka no kubirya ndambwira se wavuye muri telefone ukabanza ukarya kigiye ibiryo yarabimenye afata ibiryo n'isahani arabimena n'abana barora bareba banange barababaye icyo gihe bararira niyo mpamvu nakubwiye ngo nakagakobwa kanjye buriya kamwe natwise muri ubwo buryo karababara gafite imyaka itatu arababara umwana wanjye najya agira ikintu cy'agahinda iyo mbonye ntari guseka ubwo bazi ko hari mbabaye nuko zakanyegera mama ndeba wabaye iki kajya kubona ukanararize hari n'igihe ngenda arandira noneho mu buriri bwanjye uri kumva ndyamye ndi kurira nawe ahari akarira kandi tutaryamanye gake mu gitondo nkasanga umwana yarayirira mbese yari guhogora umwana abwirwa n'iki ko nanjye naraye ndira nyine ukumva pe birababaje ariko two gushaka ibintu pe ni ukuri ngewe ubuzima bwose maze kubunyuramo kandi nasanze Imana ijya ibyemera yuko ibyo tubyinjiramo tukabibamo ni ukuri two gushaka ibintu ngo tuvuge ngo amafaranga aya n'abafite amafaranga babuze amahoro twa ngo dushaka amafaranga ngo ibyo kurya ngo ibiki byose Imana yemera ko tubinyuramo ahubwo navuga ngo dushake ubitanga ubitanga ubwo hari ikindi kintu nibajije watubwiye yuko wavunitse umugongo hanyuma ugira ibibazo by'umugongo bivuze ko akazi kose katapfa kukorohera kugira ngo kanyorohera mu by'ukuri ubu ngubu uramutse ugize nk'amahirwe yo kubona nashaka kugufasha kubona n'icyo wakora utekereza ko ari ikindi ari iki kintu nyine washobora gukora
njyewe rero urumva naho ngaho nagiye ko ngo gukora ngo buyede eshano ko ibyo byanjanze sheri byari byanze byanze ndavugane ibaza navaga mwe nkagemera kugira ngo kukano ntuye nyine nta wabumba babazi ko ndi umuntu ukomeye nubwambara ndi mu kazu kabandi kamafuti nyine ko bukode ariko bavuga ati byiburure yarakomeye ararya yishyura n'inzu ntagazi ko nyiri inzu byakomeye ndema nkajya kubukoraho rero biravuna byaranamvuna cyane ikintu bituma umugongo kuva icyo gihe nagwa muri dushe wararangiye none kubyarambazwe byose nyine birahura ubwo rero ntago biba byoroshye ngiye ikintu kivunanye ntago nabasha kugikora kandi nanjye kubaho ntakora bidamvuna ndavuga nti nzabaho se nsabiriza soko kuko biba bikwiriye erega mba munabitamesheje n'icyubahiro ndavuga nti kandi erega hari umuntu usaba akavuga turiya nawe nta wamenya erega bituma n'abantu bakuvuga ko nta gasuzuguro ka satani ni ukuri kw'imana n'ikintu cyose nabasha gukora se nakeka ikintu nakoranye nicaye gucuruza se wenda ngiye nimbwa ati mwanshakira n'akazi nabwo ati basi muzanshakira umuntu nzacururiza nicaye nubwo naba ngenda ariko mba ndi hafi aho ariko bitazamvuna bitazatuma nikorera bitazatuma ngirana numvuga ati ikintu nakoranye nicaye hafi aho ni ukuri nakumva nguwe neza nubwo najya mbona ibyo abana banjye barya nkabona nacyo nishyura inzu navuga ati haleluya imva kubera imana ni ukuri njye niyo nizeye yego reka twizere yuko kamwe muri iki kiganiro turi kugikora turi kubwira abantu batandukanye bari mu mpande zitandukanye z'isi ku buryo ntawamenya imana igica inzira aho twebwe tudatekereza ngiye ikintu cya mbere nyansaba abantu kuko burya ari igihe tubwihano ngo badufashe ngo amafaranga ubundi ikintu cya mbere ngiyemo nshaka umuntu umpeka kunsengera kuko iyo ufite amashami hirya no hino bakagufasha gusenga ubanza hari imana yumva cyane ni ukuri kuko wowe ubwawe ku giti cyawe ushobora kwisengera na cyagihe wowe wacitse intege warambaraye uri kurira agahinda kakwishe umubabaro kwishe utari bubashe no kuvanwa mwami yesu wowe aho uri ukibuka ko nakubwiye ngo ujye unzamura ukansengera imana ntibayumvishe n'undi ikamubwira ikumve kumve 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 icyo kiyitera gukora uri kumva ni uko ngiye ikintu ngiye mbwira abantu bajye bamfasha nyine gusenga ubwo ni nacyo uri gusaba n'abantu ni ukuri umuntu wese ujye usenga ajya amfasha nyine gusenga gusenga byibura amfashe gusenga njye nubwo nakibonera amahoro mu mutima ibyo byaba binahagije kuko imana itanga amahoro mu mutima icyami nubona ufite amahoro mu mutima ni ukuri pe uzashima imana uzi amahoro mu mutima nta kuntu asa ngeyo nicaye mu rugo mba numva bimbangamiye mbona nshaka kwigendera kwirirwa mu rugo simba mbishaka ntago mba mbishaka kuko bituma ubwonko bwanjye butekereza cyane ariko ndi kumpuye nyine nkawe cyangwa se n'abandi tugasenga tukabyina tukishima ndabyibagirwa maze nkishima nkumva ndasetsa ariko ya ntashye mba numva ubu ngiye he koko nyine nkumva ndababaye ariko imana ni nziza dufite imana ijya iturengera dufite imana izabayo itazadukoza isoni dufite imana mbese izatugirira neza ngiye ndi gukunda ukuntu nubwo wanyuze mu bintu bikomeye nubwo unyura mu bintu bikomeye ariko ukuntu ufite n'ubundi icyizere cy'ubuzima oya ngiye ndagifite ufite n'ubundi kwizera ndamutse ntanakigize abana banjye barakima nibo bantu nyine mfite nibo mfite nibo bazi ibyo tubanyemo nibo bazi akababaro kanjye nibo bazi intimba yanjye mbese nibo bazi buri kimwe niyo mpamvu bambwira ati mama rigoye tuzakira ubwo bavuga ati twebwe twe tuzatukwiga dutsinde kandi imana izajya igufasha nyine ubone amafaranga y'ishuri nyine ubwo bambwira gutyo nkemera nkakubwira ati roza we bamba barukanguriza basi amafaranga ishyura abana banjye ishuri tuse saveri uzayama ryari nkambwira ati ni ukuri mva rwose nzayaguha vuba ndabizi imana izanshira inzira ukihangana 30 zayawe cyangwa 40 ukayamba ikigo bigo bishyura ngahe uwo ngo wiga muri topo yishyura ibi bishyura 40 aho ngaho uwo rero wiga muri primaire bo bishyura 35 ubwo urumva undi nawe agiye kujyamo ubwo babaye babiri ubwo wa gatatu nawe agiye kwiga urumva minerivare yabo bose ni hafi mu 150 na inifomu n'ibikoresho na ntago biba byoroshye ariko
Imana yabampaye Imana igitanga gutwita igatanga kubyara igatanga no kurera nuko izabanderere bizakunda ubuse koko mana ndumva nabuze ikindi kindi nakubwira nukubwira ngo ihangana nukuri kwihangana ni ibintu byanjye kwihangana ni ibintu byanjye ubu pe nsigaye mbishoboye ubundi byari byarananiye nigeze numvaga nta n'umuntu nshaka ko yazamenya n'ibyanjye kandi koko n'abantu babizi benshi kereka abantu tuganira ubundi abantu batazi ibintu byanjye ni abantu duturanye Njye ntago mba nca umuturanye amenye situation ndimo amfashe ikize nukunseka fatego kuse n'umugoro ngana kuri yabuye nawera amenye ibiryo nasakuje navugije induru kuko yashatse no kunkubita ndirukanga ndasakuza abantu baraza n'inkera gutabara zaraje n'abayobozi baraje kuko ntabwo byari byoroshye icyo gihe nyine Imana ishyiramo umuyaga nyine ibintu bisa nkaho nyine biciye mu muyaga ubu ngubu samaze yashyinga n'icyataza ashize igihe kinini nk'ukwezi ukwezi n'iminsi njye naramubwiye ati basi nimba ufite undi mugore uzanabimbwire mbimenye nuko nta kintu byantwara ariko ntabwo yakubwiza ukuri agira ibintu bita ibinyoma mu mutwe we arabeshya arabeshya cyane impore nta kundi Imana nibona ari ngombwa yuko ariwe mugomba kuzasazana oya niyibizi ubundi niyibizi nibona atari we mugomba kuzasazana nabwo izaciza indi nzira oya niyibizi niyibizi pe ihangane rero kandi ukomere ndi buze kuza gushyiraho nimero yawe kuri kino kiganiro ku buryo ntihagira umuntu wifuza kugufasha gusenga nk'uko ari cyo wifuza ni ukuri cyane wifuza kugira ikindi kindi yagufasha bumvise ubuzima bwawe urimo bumvise ubwo wanyuzemo nshaka gusenga pe gusenga kuko ku buryo nshaka kuguhamagara mukaba mwavugana nta kibazo pe wakoze cyane rero Imana nshaka ni ukuri nawe pe ndagushimiye cyane urumva wishimye ko ubashije kuvuga bino bintu umva ni ukuri iyo mvuze ntabwo nyine ni ibintu ntajya nkunda kuvuga ni ibintu nyine byanjye nihererana n'impamvu nyine n'umutima wanjye kubyakira bya ariko byibura ubu n'ubu wanyishe maze n'ubu wanyishe ntabwo wabyumva ariko ubu ndishimye byo hari akantu mva kagabanyutseho uzabona inshuti uzabona abavandimwe reka twizere nyoko kukubwira gutyo ntabwo ugeze wongera kumuvugisha ntabwo tongera no kuvugana ku gihe cyarambwiye ati wazanye aba bana nk'abirerera nawe ugashaka iyo Nindo abiko niwe wabikubwiye. Ndambwira se nkubwiye ngo nanjye nshaka iyomba ahumva ndi bubehehe. Ndambwira ati subwo urana nabasha undi kubaho ntafite abana banjye. Kandi koko sinabishobora. Ni kuri pe fata abana mbatanga nanjye mbe ngiye nyine. Ku mubyeyi mwiza nunambira abana be. Niko ntekereza ngiye. Yena navuze nti nzemera mbeho mbabaye mbeho nabe ariko abana banjye mbareba. Warakoze cyane kuba umumama mwiza. Imana ijye imfasha. Wakoze cyane rero kubana natwe kandi nyagasana ukomeza gushoboze mu kwihangana no gukomera no kugera kure ku byo twebwe tudatekereza muri aka kanya kandi ndabyizeye ko bizagenda nukuri nanjye ndabyizeye kandi ntashidikanya amen mwakoze cyane namwe twari kumwe nizere yuko mwamwumvise ubuhamya bwe bwa mama Chris ntabwo yanyuze mu bintu bitoroshye na nubwo arabasha kwirekura cyane ngo abivuge nk'uko wenda biri kandi namwe murabyumva ariko nyine ni inshuro ya mbere atanze ubuhamya bwe mwumvise yuko nyine bitari byoroshye ariko byibuze mwabashije kumva bikeya ku bijyanye n'ubuzima bwe uyu muntu aba yaranyuzemo mu myaka ingahe yose kugira ngo abivuge mu isaha imwe tuba dufite cyangwa ebyiri ntabwo ari ibintu biba byoroshye mwakoze cyane kubana natwe ndi buze gushyiraho nimero ye hano kuri iki kiganiro uwashaka kumufasha mu buryo bushoboka ubwo aribwo bwose cyane cyane amasengesho kuko niyo yasabye kurusha ibindi ni karibu muze muzamuhamagare hanyuma ndabizeye nizeye ko tuzabona abavandimwe ababyeyi abadufasha inshuti zo mu maro Imana igeremo inshuti zo mu maro gakondo bijya bikunda bijya byemera ni ukora ntabwo biba byabaye ku bandi no kuri wowe biba byashoboka kujya kure wakoze cyane Imana iguhe umugisha nawe ni ukuri nawe tuwusangire urakoze cyane nakoze mwese bye